Alleluia. Hari amateraniro bisanzwe nguko nguko sinibuka ibintu basengeraga hanyuma baradusengera. Buri muntu akizwe uko bahamagaye burya araza. Umwe mwarabimenyereye ikindi ntitukibahamagara kubera igisirimu. Turumva ngo mwakira agakiza mu ntebe, musengerwe mu ntebe. Ariko icyo giye muri iyo myaka twarazaga. Bahamagaye basengerwa sinibuka n'icyo badusengeraga, icyo nzi nuko naje imbere. Umukozi w'Imana yarigishije bisanzwe anshyiraho ikiganza. Kuva uwo mwanya ntangira kuvuga mu ndimi. Mwibuke ko indimi ntago nazemeraga. Kuko hari igihe wowe urimo kuzisaba. Ariko umutima ushaka Imana, Imana ntizawirengagiza. Haleluya. Mwibuke mvuye gusenga n'amashikirete ntazi iyo biva n'iyo bijya. Ariko ijuru rishima kumbatiza mu buswa bwanjye no mu kutamenya kwanjye. Umutima wose ushaka Imana, Imana izawuhaza. Kuko kuvuga mu ndimi narabipingaga. Nashaka gukizwa mu buryo buri smart kandi busirimutse butajagaraye. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Mwiriwe neza n'amahoro. Imana ibahe umugisha. Mwakoze kuza gusenga. Haleluya. Kandi nizeye ko iyo muhageze munasenga. Amen. Cyangwa mutega amatwi nimusenge. Hari umwana umwe wambwiye ngo arategereza nkabanza nkarangiza ngo akabona gusenga. Ngo kuko mba nsakuza cyane ngo bituma adasenga. Nizere ko utameze gutyo. Ariko n'ubu umeze gutyo. Uburyo umuntu yumva ibyo ashaka kumva. Ishatse udekonekta kuri ibyo bintu ugakonekta aho ushaka ukabasha gusenga. Rero Imana ibahe umugisha. Turabakire nanone uyu mugoroba mwiza. Mwakoze kugaruka gusenga. Haleluya. Niba uri umushyitsi turakwishimiye kandi uzongere ugaruke kugira ngo twongere dusengane. Ndabashimira abarinzi ku nkike. Imana yaduhaye ibihe byiza muri ya minsi itatu yo gusenga. Umwami Imana yarakoze kandi namwe mwarakoze kwitanga mu buryo bwose. Hari igihe dushimira abashyitsi ariko mudahari nk'abasanga abashyitsi ntibabona n'uko baza. Rero Imana ibahe umugisha mu mirimo yose mukorera Imana. Iyo tumenya n'iyo tutamenya ubwitange bwose Imana ibahere umugisha. Amen. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana. Nahaye umutwe kuvuga ngo nyereka ubwiza bwawe. Haleluya. Ni amagambo Mose yavuze, turaza kuhumva. Turahera mu gitabo cyo kuva ibice 33, murongo wa 7, turamanuka tugere hepfo. Turasoma ahantu harehare kugira ngo twumve background y'icyo turimo dusengera cyangwa icyo turimo dusaba Imana. Kandi ndasaba ngo uburyohe buri muri iki cyanditswe umwuka wera bugushye. Amen. Haleluya. Kuva igitabo cyo kuva igice cya 33 murongo wa 7, hanyuma tugende tumanuka. Ukaba uri umurinzi ku nkike udafite iki. Ukaba ufite iki ikibazo. Udafite Bibiliya. Ukaba ufite ikibazo gikomeye. Ukaba ufite smartphone ntutungemo Bibiliya, ukaba ufite ikibazo gikomeye. Muzabyitozeho gakeya abagize umugisha wo kumva izindi ndimi, Icyongereza cyangwa Igifaransa. Muzabyitozeho gakeya kumva Bible ya audio, iriya Bibiliya ivuga. Uri mu murimo, utwaye imodoka se, urimo gukora, muzabyitozeho gake. Amen. Haleluya. Hanyuma ukurikire nturangare, wumve igice cyose, wongere ugisubizemo, wumve uburyo bizazana ubuzima mu muntu wawe wa mw'imbere. Amen. Kuva 33, ndakumurongo wa 7, tugende tumanuka. Mose ajyana ihema arishinga hirya y'ingando z'amahema yabo ahahitaruye. Aryita ihema ry'ibonaniro. Haleluya. Ihema ryo guhuriramo n'Imana, kubonana n'Imana. Mose ajyana ihema arishinga hirya y'ingando z'amahema yabo ahahitaruye. Aryita ihema ry'ibonaniro. Uwashakaga Uwiteka wese. Haleluya. Uwashakaga Uwiteka wese yavaga mu ngando, nuvuga ngo yavaga aho batuye, akajya ku ihema ry'ibonaniro. Ryari hirya
yaho ryari ritandukanye gato naho batuye hanyuma umuntu wese washakaga uwiteka hari icyo yakoraga haleluya yavaga mu nzu ye akajya aho hantu ku ihema ry'ibonaniro agashaka uwiteka mu buryo bwe nubwo bo batari bafite umugisha nk'uwo dufite haleluya hari mihango hari ibintu biremereye bigomba gukorwa kugira ngo nyine bemererwe gushaka uwiteka ariko ikintu kiryoshye haleluya nuko umutima ushaka uwiteka uraboneka mu bihe byose Yesu ashimwe cyane imana ntigibura abantu bayishaka haleluya hari ibyaha bigwira tukagenda ndetse n'abantu bagacogora abakozi b'imana tugakora amahano mukatwandika mukatuvuga hanyuma umuntu akajya yibwira ngo abantu bashaka uwiteka ntibagihari haleluya ariko muri generation zose uwiteka azahura n'abantu bamushaka amena hanyuma ngo abashaka uwiteka bakava mu ngando bakajya ku ihema ry'ibonaniro haleluya umuntu wese ufite mu mutima gushaka uwiteka hari ikintu arenzaho hari ikintu akora ntibikomeza ari wish ntibikomeza ari icyifuzo ntibikomeza ari suhe ahubwo hejuru y'icyo cyifuzo agerekaho ikindi gikorwa mu ntege nke mu bushobozi buke atabyumva neza ariko agira ikintu agerekaho haleluya mwibuka turimo turasaba imana kutwereka ubwiza bwayo Amen. Hanyuma ikindi kintu cyiza kurushaho nuko ihema ry'ibonaniro uyu munsi ntabwo ari muri isare ya Sores turimo. Haleluya. Ni wowe niwe warakiriye Kristo. Amen. Kuko igihe twakiraga Kristo umwuka w'Imana yaje gutura muri twe. Amen. Haleluya. Biratangaje rero uburyo Imana ihari ariko ikabura iyo meeting, ikabura guhura nawe, igategereza ko wayiconsult, igategereza ko mwavugana. Ntibibone. Tekereza iryo hema ry'ibonaniro ryubatswe ariko ntihagira umuntu n'umwe uzajya gushakayo uwiteka amen iyo twaje gusenga duhuje umutima ahantu hamwe biba ari byiza waje ufite imana muri wowe nanjye naje ndayifite twaje gutyazanya twaje kungurana kandi ndahamya ko biryohera imana kubona imitima iyishaka kubona abantu bayishaka imana iranezerwa haleluya ariko wowe urubuturo bw'imana amen Ni ikosa kuba twabakundisha cyangwa twababwira ko ahantu duteranira ari ahantu hatagatifu. Haleluya. Bituma umuntu atangira gushaka Imana ari uko hageze, ntashaka Imana ari wenyine, ntabwo ari ibyo nibyo mu isezerano rya kera. Ufite Imana uri iwawe mu rugo, Imana iri muri wowe utetse, Imana iri muri wowe uri muri dushe. Haleluya. Nta zindi seremoni n'indi mihango bisabwa kugira ngo usabane n'Imana yawe. Murumva ayo mahirwe dufite mu isezerano rishya. Ariko umuntu atabizi aravuga ati haraho. Yonza kuba mu isezerano rya kera hahandi turaza kubibona igicu cy'Imana kimanuka imbona nkubone dufite ibyiza kuruta biriya iyo twagize umugisha mwuka wera akabidusogongezaho haleluya ihema ry'ibonaniro ni wowe uri urubuturo bw'Imana haleluya gusabira gukwiriye kugira icyo ukora kubwo gushaka Imana niyo mpamvu tuza ahangaha dukomeje ku murongo wa munani ngo kandi uko Mose yavaga mu ngando akajya muri iryo hema abantu bose barahagurukaga bari bagifite kubaha Imana Haleluya. Babonaga Mose agiye ku ihema ntago babimenyeraga ahubwo barahagurukaga bakabyuba. Umuntu wese agahagarara mu muryango w'ihema rye bakamukurikiza amaso bakageza aho yinjirira muri iryo hema. Mose yamara kuryinjiramo ndagira ngo wumve umurongo wa 9. Haleluya. Mose yamara kuryinjiramo ya nkingi y'igicu ikamanuka igahagarara mu muryango waryo uwiteka akavugana na Mose. Haleluya. Imana mu buryo buri tangible, mu buryo bugaragara, mu buryo bufatika yazaga ryari cyangwa yabonekaga ryari Mose ahageze. Ntabwo wakumva uburyo umutima ushaka Imana ukurura Imana. Nibi ni Imana idashobora kwirengagiza. Haleluya. Mose yamara kwinjira muri iryo hema. Inkingi y'igicu yagaragazaga kubaho kw'Imana. Yagaragazaga icyubahiro cy'Imana. Inkingi y'igicikamanuka igahagarara mu muryango waryo. Uwiteka akavugana na Mose. Iteka Imana inezezwa no kubana n'abantu. Icyama we nanjye tukayigirira umwanya. Haleluya. Mutima w'Imana unezezwa no kubana n'abantu. Niyo mpamvu ikintu kizimya igicanuro cy'amasengesho muri twebwe Satani akoresha ni ukuba busy. Umuntu ashobora kuba busy mu bintu bifite umumaro. Mbibutse pe. Ntago tuba dutakaza umwanya pe tuba turi busy mu bintu bifite umumaro mu bintu bitunze imiryango yacu ariko tukaburira Imana umwanya kandi nasanze uwo ni ngiye ariko ntago byanditse haleluya nasanze ari ikinyoma kuvuga ngo nsenga ndimo nkora ngo ngiye ngo mba ni mu mwuka wo gusenga burya ngo niyo nkora utarigeze ugira ibihe byo kuba kumwe n'Imana muri mwenyine iyo umuntu agira umwanya wo kuba n'Imana bari bonyine iyo umuntu wenda ashobora kugira akanya ko gusenga icyo gihe ibyo bihe bizagukundira ko witoza no gusenga ukora
Hallelujah. Uri muri biro utwaye ugenda simbizi bijya gukundira. Ariko iyo kanje ko kubana n'Imana kawe kanyine kazimye. Nukuri nabiri ugera ukabyibagirwa. Ibyo gukora usenge uri connecte n'Imana. Uni urutanze nagari bibiliya. Hallelujah. Imana yashitugirire neza. Mose amara kwinjira mu ihema inkingi y'igicu ikamanuka. Kuko Imana yari iryohewe no gusabana na Mose. Niko Imana iryohewe no gusabana nawe uyu munsi wa none. Hallelujah. Hanyuma ngo abantu bose bakabona iyo nkingi y'igicu ihagaze mu muryango w'iryo hema bagahaguruka umuntu wese akikubita hasi bakubaha iyo mana akikubita hasi mu muryango w'ihema rye Uwiteka akavugana na Mose barebana nkuko umuntu avugana n'inshuti ye Mose agasubira mu ngando ariko umufashe w'umusore Yosuwa mwene Nuni ntave muri iryo hema Hallelujah. Akavugana na Mose barebana murabizi ko Imana yamubwiye ko ayibonye mu maso atabaho kuko nta muntu wayibona mu maso ngo abeho ariko iri jambo icyo risobanuye Uwiteka akavugana na Mose barebana nduvuga ngo bwari ubucuti bwimbitse bari begeranye Hallelujah. Turashaka ubwiza bwawe Imana turashaka kukumva tari Imana yakure tari ibintu duhimba turashaka kukumva Uwiteka akavugana na Mose barebana huko umuntu avugana n'inshuti ye ikiganiro ubusabane byarangira Mose akongera agataha agasubira mu ihema Mose abwira Uwiteka aya magambo ntashobora kuvugwa n'umuntu umuntu mudafitanye ubucuti buryo umuntu mudafitanye ubucuti araho umugarukiriza ibiganiro ariko umuntu mubanye iminsi murushaho kuba profond cyangwa kuba deep mu byo muvugana ngo Mose abwira Uwiteka ati dore ujye untege kuti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye Hallelujah. Turimo turavuga ngo nyereka ubwiza bwawe hejuru hatubwiye ngo Mose akaganira n'Imana barebana nk'uko inshuti ziganira hanyuma basanzwe baziranye ariko inyota kwifuza ubwiza bw'Imana biratuma Mose nubwo abana nayo nubwo baziranye yongera kwifuza nanone kuyimenya kurutaho Hallelujah. Umuntu utarasogongeye ikivuguto ntashobora kongera kugutomera kuko ntazi ko kiryoshye ariko usogongeyeho gatoya niwe wongera kwifuza usogongeye kubwiza bw'Imana cyangwa kukubaho kw'Imana ho gakeya niwe wongera kwifuza Hallelujah. Burya guhaga iby'Imana umuntu akumva yarabyumvise byose kiba ari ikinyoma cya Satani uko tubyumva niko turushaho kubishaka Imana yacu tugire neza Hallelujah. Niba nkugireho umugisha koko nyereka imigambi yawe sinshaka imigambi kugira ngo mbimenye mbe profete nzabwira abandi bantu ndashaka kumenya imigambi yawe kugira ngo nkumenye Imana ni ngari nta muntu wayimenya nk'uko ingana iyo tugize umugisha wo gusogongeraho gatoya iteka dusiganwa tujya mu byayo kugira ngo tuyimenye Amen. Niba nkugireho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye mbona uko ndushaho kukugiraho umugisha kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe nkugireho umugisha bibira ijambo ry'Imana aravuga ngo niba ngutonyeho niba nabonye favel mu maso yawe nyereka imigambi yawe iyi nerevo y'ubusabane bwimbitse akenshi tuza gusenga cyangwa iyo tugize ibihe byacu byo gusenga akenshi tuzana twebwe imigambi yacu kuyipresenta Imana Hallelujah. Ntabwo ujye ugira proje ngo uziyandikire ntabwo ari bibi kuko ni ntangiriro ariko ubusabane bwimbitse twifuza kumenya imigambi y'Imana kugira ngo twebwe tuyigenderemo Hallelujah. Twiyarinye ku migambi y'Imana kwihora ari myiza kurusha plani zose uzipangira Hallelujah. Sobanurira imigambi yawe Mana mbwira imigambi yawe kugira ngo nyimenye Amen. Hallelujah. Imana iramusubiza Imana iravuga Imana ivuga si yo mwisezerano rya kera gusa nanu uyu munsi iracyavuga ngo aramusubiza ati ni nkaho Imana ivuze ati nagira umugisha nkabona umuntu usaba mwene ibi nkabona umuntu ukeneye kumenya imigambi yanjye nkabona umuntu ukeneye kumenya birushijeho nagira umugisha nkabona umutima ufite inyota nkabona umusore nkabona umukobwa nkabona umugore n'umugabo bavuye mu byabaho gatoya bakagira n'umwanya wo kubwira ngo barashaka kumenya
Imana ntishobora guceceka kuri mwene ubwo buzima kuri mwene uko gusenga. Ngo aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhuri. Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukurino. Ikizamenyekana yuko nge n'ubwoko bwawe twakugireho umugisha ni iki? Suko ujyana natwe bigatuma nge n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mwisi. Haleluya. Iri jambo niba tukugireho umugisha, Bibiliya y'Icyongereza yitwa NIV iravuga ngo niba turi pleased, niba utunezerewe, niba utwishimira mwami w'abami, dusobanurira imigambi yawe, niba utwishimira, gendana natwe, habeho itandukaniro mu mahanga yose. Haleluya. Mu yandi magambo, kugirira Imana ho umugisha ni ukuba Imana inyishimiye. Imana yacu tugire neza. Hanyuma Mose aramubwira ati jyana natwe, gendana natwe. Hanyuma nugendana natwe hazaba hitandukaniro hagati yacu n'andi mahanga. Ubwiza bw'Imana, kubaho kw'Imana mu buzima bwacu bizazana utandukaniro hagati yacu n'abatagutunze. Amen. Haleluya. Uwiteka abwira Mose ati ni nkaho Mose yarashimiye Uwiteka ashaka ko bamushima. Uwiteka abwira Mose ati nicyo uvuze icyo ndagikora, kuko wangireho umugisha nkakumenya izina. Nicyo uvuze ndagikora. Reka mbabwira inshuti z'Imana, abantu bose bafite inyota yo kongera kumenya Imana kurutaho, Imana izabahaza, Imana izabiyereka. Imana ikozwa ahantu. Iravuga ngo nicyo uvuze nacyo ndagikora, sindi bugarukiraho. Dusanzwe tuziranye, turabanye, urankorera, ariko nicyo usabye nacyo. Aharaho kitari muri gahunda, kuko ufite inyota yo kumenya, kuko wifuza kumenya imigambi yanjye, kuko wifuza kumenya ibyanjye, nicyo nsabye ndagikora. Haleluya. Kuko wangireho umugisha nkakumenya izina. Umutima wose ufite inyota Imana igihe usanga. Ntago bisaba ko umuntu yamenye gusenga amasaha menshi cyangwa yamenye ibikuri uko ibintu bikurikirana. Bisaba gusa umutima w'inyota. Mura nibuka umunsi wanjye wa mbere wo kwiyiriza, bwari ubwa mbere, ashobora kuba hari nko mu 2000. Urumva kwiyiriza biba biteye ubwoba iyo umuntu atarabikora. Hari igihe uvuka uzi ibintu byo gusenga ukabimenya uri mutoya, ukabimenyera ukajya ugira ngo n'abandi barabimenyereshwe. Nagiye mfite amashikirete menshi, n'ubu ndayibuka. Yari menshi, udushikirete twinshi, kuko numvaga kuva mu gitondo kugera saa 10 n'ebyiri nta kintu nashyize mu nda bitabaho. Ariko nari mfite umutima ushaka Imana muri ubwo bushobozi bwanjye aho bwari bugereye. Imana imuha umugisha umudamu we yaratuye Kacyiru, yari afite icyumba cy'amasengesho. Ndavuga ngo Mana nje kugushaka. Numvise abarokore bavuga ko basenga bakikingira bavuga gushaka, nje kugushaka. Sinzi n'ibivuga, sinzi iyo biva n'iyo bijya. Ntwaye igitabo cy'indirimbo, ntwaye Bibiliya kuko urumva amasaha yo gusenga uba wumva ari nk'iminsi 7 ugiye kumarayo. Ndavuga iki kuva mu gitondo kugera nimugoroba? Bavuga iki? Bigenda bita indirimbo zose nari nzi nazo ziba ari nkeya, ndaziririmba zirashira, nsoma Bibiliya, nsingira icyo numva, nkarya za shikirete zanjye. Ariko Imana yokabyara. Umutima uyishaka ntago ijya wihorera. Haleluya. Hanyuma saa 11 ziragera nagomba kujya mu materaniro, ndasohoka ndavuga none se ko ntakumvise. Ko nta kintu numvise ni uku kweri. Ngeze mu rusengero. Haleluya. Hari amateraniro bisanzwe nk'uko ngo sinibuka ibintu basengeraga, hanyuma baradusengera. Buri muntu akizwe uko bahamagaye burya araza. Umwe mwarabimenyereye, ikindi ntitukibahamagara kubera igisirimu. Turavuga ngo mwakire agakiza mu ntebe, musengerwe mu ntebe. Ariko icyo gihe muri iyo myaka twarazaga. Bahamagaye abasengerwa, sinibuka n'icyo badusengeraga, icyo nzi nuko naje imbere. Umukozi w'Imana yarigishije bisanzwe anshyiraho ikiganza. Kuva uwo mwanya ntangira kuvuga mu ndimi. Mwibuke ko indimi ntago nazemeraga. Kuko hari igihe wowe urimo kuzisaba, ariko umutima ushaka Imana, Imana ntizawirengagiza. Haleluya. Mwibuke mvuye gusenga n'amashikirete ntazi iyo biva n'iyo bijya, ariko ijuru rishima kumbatiza mu buswa bwanjye no mu kutamenya kwanjye. Umutima wose ushaka Imana, Imana izawuhaza. Kuko kuvuga mu ndimi narabipingaga, nashaka gukizwa mu buryo buri smart kandi busirimutse butajagaraye. Haleluya. Ariko Imana ireba inyota, ireba umutima uyishaka. Washaka ukabakaba, washaka utazi, washaka ukiri mu ishuka. Nukomeza gushaka igihe kimwe ishuka uzayimanura buke buke uyivemo, uhagarare, ubyuke. Cyangwa ukamubwira ngo ndashaka ubwiza bwawe burabagirana uyu munsi.
ibyisi ndabifite uzanyongera nibindi harimo nibibura ariko ndashaka ubwiza bwawe burabagirana ndashaka kubaho kwawe mu buzima bwanjye sinifuza kugutungura imana yakure imana nsura rimwe na rimwe mu rusengero nkaryoherwaho gakeya bikongera bigakama ndashaka kubaho kwawe guhoraho mu buzima bwanjye ndashaka kumenya ko inkuru yakomeje naratashye nkomeza kuvuga mu ndimi nagara urugenge nkiseka ubu ni njye uvuga ibintu bitumvikana vraiment n'umukobwa w'umusirimu hanyuma kubwo kuzima kw'amasengesho kuko ntakomeje kugira ibyo gusenga zandimi ndazitakaza nashaka no kubyigirisha ntibinkundire uyu munsi aba bantu bazigana ariko ubundi z'ukuri ntagurinda kuzigana ziratemba haleluya mu bihe byiza byo gusenga biraza hanyuma turi mu ishuri ry'inyigisho z'ibanze tugeze aho kwiga ku mwuka wera no kuvuga mu ndimi niyo mpamvu ukwiye gushaka imana mu buryo bwose ikintu cyose kikwegereza imana kijyemo aho bigukundiye turi mu ishuri risanzwe kwa kundi ishuri rya Ferimisoma turiga tugera ku mwuka wera tugera ku mpano turasenga bisanzwe umukozi w'imana twigishaga ari imbere asenga natwe dusenga mu myanya yacu tuzamuye amaboko zandimi ziragaruka na bugingo n'ubu ziracyahari haleluya waba uzipinga nkanjye nusha kurekera kuzipinga ko zanditse muri bibiliya amen mana yashyigikira reka nkomeze ariko nakubwiraga ko umutima ushaka imana imana itazigera iwirengagiza inyota kandi ituma umuntu atarekeraho gushaka imana mose aramubwira ku murongo wa 18 ngo aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe burabagirana mu by'ukuri aho yarageze avugana n'imana hari haryoshye yaba umuntu udafite inyota yari kurekeraho Imana imaze kumusezeranya ko izajyana nawe. Imana irimo iramubwira ngo wangireho umugisha nakumenye mu izina ndakuzi. Kukumenya mu izina uvuga ngo ufite imigambi nagemye ku buzima bwawe ndayifite ifite control. Ngufite mu biganza byanjye. Mose ndagufite ariko Mose kubw'inyota ntiyagarukira. Uvuga ngo aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Hallelujah. God then Moses said now show me your glory. Iyo tuvuga ubwiza ikinyarwanda kirakenye. Ubwiza kuko n'umukobwa mwiza turambwira ngo ni mwiza n'umuhungu tukambwira ngo ni mwiza sibyo. Ubwiza ni icyubahiro cy'Imana. Ni presence y'Imana ifite ibyirema, ifite ibyikora. Hallelujah. Nyereka ubwiza bwawe. Ndashaka kukumenya. Ndashaka kugusobanukirwa mu cyubahiro cyawe. Ndashaka kukumenya mu mbaraga zawe. Ndashaka kukumenya nk'ukuri utari Imana y'amagambo. Nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Kandi n'ukuri Mose yari yarabonye imirimo y'Imana ariko inyota idutera guhora twigira imbere ngo Uwiteka aramubwira ati ubwanjye haleluya ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu kandi nzababarira uwo nzababarira Mose abwiye Imana ngo nyereka ubwiza bwawe burabagirana Imana irumirwa, Imana iraryoherwa, Imana iranyurwa. Haleluya. Ni nkaho yakoze indahiro. Iravuga ngo Mose sinyikweretse bice, ahubwo njye ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose. Haleluya. Mbibutse ko ineza y'Imana ni ngari cyane. Twagiye dusogongeraho gakeya turanyurwa. Tugumayo. Ariko Imana irarahira avuga ngo Mose we unkoza ahantu. Turabanye turagendana ariko nturahaga uracyamfitiye inyota. Ubwanjye Imana umuremyi w'ijuru n'isi Uwiteka ubwanjye Mose nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka imubwira ko ari Imana igira ubuntu imubwira ko ari Imana ibabarira haleluya mu ntangiriro z'ubusabane niko nabivuze z'ubucuti abantu baba bifatafata ariko iyo abantu bagenda bamenyeranya ubucuti bwirushaho kuba prof gucengera bakageraho bakirekura haleluya bagahana byose bakabwirana hafi twose kuko ubucuti bwaryoshye ikiganiro cya Mose n'Imana ubucuti buraryoshye haleluya kugeza ubwo Imana irahira ngo ubwanjye nzacisha kugira neza kwanjye kose mu yandi magambo Mose we ibingize uwondi we ukondi ubwizerwe bwanjye imbabazi zanjye icyubahiro cyanjye ubwiza bwanjye budapfaga kuboneshwa amaso byose nzabinyuza imbere yawe cyangwa umutima wawe mpamvu nkubwira amagambo no kugira ngo we nanjye dufatanye kwifuza ubwiza bw'Imana nshuti z'Imana buriho ubwiza bw'Imana buriho hariho ibintu bitari idini hariho ibintu bitari igipindi hariho ibintu twasugongera tukanyurwa bikisi bikamburwa agaciro ukabikoresha nk'ibikoresho
kubera isengesho nange ari imbere isengesho nyereka ubwiza bwawe burabagirana haleluya imana irakomeza iramubwira ngo kandi ati ntiwareba mu maso hanjye kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho kandi uwiteka ati hariho hano bugufi bwanjye na uzahagarare ku rutari tekereza ubwo bwiru ugejeje he kumva ijwi ry'Imana uretse iryo wabwiwe n'abahanuzi haleluya haleluya ugejeje he kuryumva abaryumvise bafite inyota abatararyumva bakwiye kugira inyota no kurisho kuryifuza kuko Imana ishora gukorana nawe no kugirana nawe ibihe kitaragirana n'undi muntu ikindurutse nize experience zo mu mwuka zibaho n'amahishurirwa Imana ishobora kukwihishurira mu mutima wawe ukagira conviction itebeye igera kure yuko Imana iriho haleluya ukaje yumva mu bihe byose erego wa Kristo wase siko bumva Imana mu bihe byose mwuka wera twongera inyota kandi tugira icyo tubikoraho hejuru y'inyota hajyaho icyifuzo kandi icyifuzo cyawe cyambara amaguru ugira icyo ubikoraho haleluya kandi uwiteka ati hariho ahantu bugufi bwanjye nawe uzahagarara ku rutare kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare ngo twikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho maze ngo twikurure ikigayiwe maze ngo twikureho ikiganza cyanjye urebe mu mugongo hanjye ariko mu maso hanjye ntihaboneka reka duhe Yesu icyubahiro haleluya akwiye icyubahiro uwifuza kubonwa n'abantu uwo ibineza neza bya rukubana n'abantu akwiriye icyubahiro aya magambo n'aya magambo y'incuti y'abantu bacengeranyemo niyo babavugana atangiye kumusobanura ko kubera icyubahiro cyinshi abonye mu maso he bahita bijyanira kandi Mose aracyafite undi murimo none rero sinkwereka amaso hanjye ariko ndagushyira hagati mu rutari ngo twikirizeho ikiganza cyanjye none unkwereke mu mugongo hanjye kuko icyo wasabye ugomba kugihabwa haleluya haleluya turabizi ko uyu munsi cyo gitare ari Kristo ubwiza bw'Imana bwose bwari buhishwe data yabushyize muri Kristo haleluya hanyuma bihinduka ibyacu abatari bemewe abatarinjiraga hera hahera muri Kristo bihinduka ibyacu uyu munsi umuntu buntu wambaye umubiri n'inyama n'amaraso umuntu buntu utavuka mu muryango w'abatambyi utazi byinshi muri Bibiliya umuntu buntu ashobora kubona ubwiza bw'Imana ashobora kubona icyubahiro cy'Imana umuntu buntu udatunze ibya mirenge ashobora kubona ubwiza bw'Imana Abaheburayi gice cya mbere kamvuge kuri Kristo hanyuma n'undi n'ikindi gice kimwe hanyuma dusoze. Abaheburayi gice cya mbere murongo wa mbere icyamo mvuga aya magambo mukabereka kuremera inyota. Kuko Imana iriho. Imana asa amagambo. Uzaryoherwa. Wibaza icyatumye ukererwa. Wibaza icyatumye utinda kuyishaka. Uzaryoherwa. Kuruta ibintu byose byo ku isi n'uburyohe bwawe. Numubona nusogongera ku bwiza bwe ku kubaho kwe Abaheburayi gice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu ngo kera Imana yavuganiraga na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriho kuba umuragwa wa byose ari we yaremesheje isi uwo tubabwira uwo kuko ari ukurabagirana kubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo haleluya Kristo niwe kurabagirana kwa bwa bwiza Mose yashakaga haleluya kwa kubaho kw'Imana isezerano rya kera abenshi bifuzaga nguwo kuko ari ukurabagirana kubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaragaze amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu yicara iburyo bwikomeye cyane yo mwijuru iyo tuvuga ngo dushake Yesu iyo duhamagara Yesu mu buzima bwacu ubwiza bw'Imana bwose icyubahiro cy'Imana cyose kitegerwaga kitagaragaraga muri ya maso yayo utari kureba ngo ubeho byose yabyujurije muri Kristo uwo Kristo niwe kurabagirana ku bwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo haleluya nanone mu bakorosayi akatubwira igice cya mbere 12 murongo 10 kugeza kuri 19 abakorosayi rwandiko paulo cy'abakorosayi igice cya mbere 12 kugeza kuri 19
iki gice kiraryoshye uze guhera hejuru ugeze mu rugo haleluya duhere ku murongo wa 12 ngo mushima data wa twese waduhaye kuraganwa nabera umurage wo mu mucyo ni wo dukijije ubutware bw'umwijima akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda twabonye transfer twabonye transfer twakuye mu bwami bw'umwijima dutwarwa mu bwami bw'umucyo haleluya nkomeje epfo kuri 14 ngo ni wo ducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu niwe shusho y'Imana itaboneka niwe fura mu byaremwe byose haleluya kristo niwe shusho y'Imana itarabonekaga cyagitare mose yashyizwemo imana ikamukinga ikiganza cyayo kubwa intimite bari bafitanye byose byuzuriwe muri kristo turi abanyamahirwe batimenye niwe shusho y'Imana itaboneka niwe fura mu byaremwe byose kuko muri we arimo byose byaremewe ari byo mwijuru cyangwa ibyo mwisi ibiboneka n'ibitaboneka intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe niwe mutwe w'umubiri niwe torero kandi niwe tangiriro ni ifura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose murongo 19 niwo nifuza kuganaho ngo kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose umwuzuro w'Imana fullness byose byuzuye kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri Kristo hanyuma yarangiza akamuguha nifuza ko duhaguruka tugasenga kuzura kw'Imana kose byashyizwe muri Kristo Imana igwa Kristo package igipfunyika iki ikirundo ibintu biri muri Kristo Yesu ntituravunguraho na kangano rwara ndasaba umwuka wera guhe nanjye atwongere inyota kwifuza ubwiza bw'Imana burabagirana ubwiza bw'Imana ni ukubaho kwayo ni presence yayo mwibuke ko Imana ibera hose icyarimwe ariko tuvuze ngo ubwiza bw'Imana cyangwa kubaho kw'Imana ni ukubaho kugira icyo gukora kuko Imana iri mu mihanda aho basambanira Imana iri ahantu hose hari ibyaha Imana iri mu bihugu birimo intambara Imana iri ahantu hari ubwicanyi irahari ariko ubwiza bwayo na presence yayo ni ibiza bigakora ikintu kigaragara haleluya nibyo twifuza ubuzima bwacu ndasaba Imana ngo igutere inyota igutere inyota wigire imbere wongere wigire imbere Imana irabyifuza ibikeneye abahungu n'abakobwa yakebukisha ikabakura mu biranga kabakura mu kugarukira ku muryango tuvuze urugero rw'ihema ry'ibonaniro ikabakura kugarukira ku muryango cyangwa mu gikara aho batangiriraga ahari igikarabiro bogaga bakitunganya abandi batera intambwe bakagira hera ariko abageraga hera hahera niho habaga hari ukubaho kw'Imana muri Kristo Yesu twahawe package mu gakiza ushobora kugarukira ku muryango ukaba umukristo w'ingeso nziza ukagerageza ugasengaho tunota duke ariko ushobora no kwigira imbere mu bwiza bw'Imana burabagirana aho hantu iyo tuhageze iyo tuhasogongeye ibintu by'isi byose byamburwa uburyohe bisigara bikoreshwa nk'ibikoresho ariko ubwiza bwaho buruta iby'ahandi hose maguruke dusenga inshuti z'Imana icyo usaba Imana kiroroshye uramubwira ngo nyongere inyota ni koko narakubonye hari amayerekwa nabonye hari ubuhanuzi se mfite hari ubwo nahawe hari ibyo wanyibwiriye nasomye se Bibiliya ndi mu nzu yawe kuko utarasogongeye ku Mana ntiwaburi hano hari ukuntu nakumenye ariko sinifuza kugarukira bugufi sinifuza kugarukira bugufi
wumvise ikiganiro cya Mose n'Imana kandi yari ari mu isezerano rya kera. Uyu munsi dufite amahirwe kumuruta kuzura kumana kose kwashyizwe muri Kristo Yesu. Hanyuma Kristo Yesu Imana iramuguha. Sinifuza kugarukira bugufi, sinifuza kugarukira hari ikivunge kigarukira, nifuza kwigirana imbere nkimenyera na n'Imana ku giti cyanjye. Imana iravuga, ntivuga gusa kuko umuntu yakuvugisha mutari n'inshuti, ariko kubaho kwayo guhinduka kukumvikana mu kwizera. Abakijijwe twese dufite umwuka wera muri twebwe, ni nako biri, ariko dukeneye kubaho kumvikana gufatika wiyiziye ku giti cyawe. Ibintu Mose yibonaniye n'Imana, nubwo yari kugenda akabitwandikira, nubwo yari kugenda akabisangiza bene wabo b'Abayuda, ntago bari bugeraho Mose yageze, ntibari bubyumve kimwe. Iyi experience yuko Imana yamushyize mu rutare ikamukingiriza ikiganza ikamwereka mu mugongo, uko kuntu yibwiriwe n'Imana ngo ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nubwo yabibwira undi muntu ntabwo yabyakira nk'uwabihawe. Niyo mpamvu Imana ni yacu twese, abayishaka bose barayibona. Imana ubwirwa n'abantu ni ukugira ngo bakubwire ikigutera inyota ujye kuyishaka, ariko sinayigushakira ngo ibyo nakuye aho ku ntebe yayo mbiguhereze byose nk'uko byakabaye. Iraboneka, irabishaka, ikumbuye ubusabane bw'abahungu n'abakobwa. Bwira umwuka wera ngo nyongere inyota. Bira bintu ra mudamu avuga bimwe sina nabyumva, ibindi ndumva ari inkuru zishaje, ariko ndagusaba inyota. Uwashakaga Uwiteka wese yavaga mu nkambi ye akajya ku ihema ry'ibonaniro. Ufite inyota wese agira icyo yongeraho. Ndasaba umwuka wera ngo aguteze inyota, aguteze no kumenya icyo wongeraho aho wari ugejeje mu busabane bwawe n'Imana, aho wari ugejeje mu kubana n'Imana. Akubwire, akumenyeshe, acyandike mu mutima wawe udasibika icyo wongeraho hejuru y'aho wari ugejeje. Imana izakwiyereka, nshuti yanjye. Yampaye iyo mpano y'umwuka yo kuvuga mu ndimi nyipinga ntanayemera, ntizakurenza amaso. Imyaka maze iminsi ngendana nayo, twagiye twigirana imbere, byagiye birushaho kuryoha. Ndababwiza ukuri, iki si ikipindi, simbikubwira ngo ngirire ute, byagiye birushaho kuryoha, byagiye birushaho kugira ubuzima. Wahaba nkagira umugisha nka kubona ngo kubwira Yesu, utahaba uburyohe bw'icyo yakoze mu mutima wanjye n'icyo akomeje gukora, bwatuma ntarekeraho kuvuga ubwizerwe bwe, kuvuga ko ariho, kuvuga ko atari igipindi, kuvuga ko atari inkuru z'amadini, kuvuga ko atari inkuru zirangirira mu gusoma Bibiliya, kuko ariho na za Roma ziryoshye kurusha Bibiliya. Ariko iki gitabo kirimo ubuzima, utuvuga ni muzima, urupfu ntirwamuheranye. Uyu munsi arakiyereka abamufitiye inyota bose, ntarobanura ku butoni. Umutima wose umushaka ubumeze nka Emma, ubumeze nka rukuruzi, nka Smart, utima wose ushaka Imana ukurura Imana. Mana ntiwurenga. Reka dusenge dusoze. Mana iguha umugisha kwa igira inyota ukaza ahameze nko ku ihema ry'ibonaniro, mwongere mwigirana imbere. Ntiwemere gutakaza ibihe byo kwihererana nayo. Ndahamya ko Mose nta muntu wari kumwibutsa kujya gusenga, kuko ibyo yabonye ibintu ababyeyi batakuraga, ni ibintu utakorera. Ndakwifuriza ubwo busabane n'Imana ngo pasiteri ataguha. Data, tuguhaye icyubahiro, urakoze kurema kuduteza inyota mu mitima yacu. Turashaka ubwiza bwawe burabagirana. Twaje uko turi, twaje uko dushoboye. Hari ibyo twakumenyeho, niyo mpamvu turi hano. Hari ibyo twakumviseho, niyo mpamvu duterana. Niyo mpamvu dukurikira ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu hari agatambwe runaka duteye.
ariko ndasenze uyu mugoroba ngo ukingure ijuru ku bwacu utwigize imbere utwigize imbere hahana umuntu agera akaryoherwa hahana umuntu agera agasinda umunezero wo kubana nawe hahana umuntu ijuru rimukingukira akaba atakihimutse ukundi akaba atakihavuye ukundi ibyo nibyo nsabira abahungu bawe n'abakobwa bawe ibyo nibyo nisabiranya guhora ku ngoma utwengera inyota tugereyo utwongera inyota twigirana imbere nawe maze ukingura ijuru twakira ibyo abantu badashobora kuduhereza tukwibonere n'amaso yacu tukwiyumvire ubwacu atari inkuru ndakwinginze ngo iri joro ukora ikintu gishya mu buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe basange bari kumaririya basange bapfukamye gake uko bashoboye basange bakwambaza basange baguhamagara vugana natwe mwami waba uko tugushaka mu ntege nkeya utwishurire utwishurire utwinjize mu bihe byo kugushaka kurushaho ndagushimira kutihisha waravuze ngo ukunda abagukunda ariko bagushaka n'umwete barakubona waravuze ngo uzemera tukubone uzabonwa natwe nitugushaka n'umutima wacu wose data imitima yacu iragushaka wemere tukubone wemere tukubone wemere tukubone wemere tukubone wemere tukubone turagusaba iby'umwuka iby'isi idashobora kuduha bya bindi ujya uduha bivuye mu ijuru umuntu nubwo bamuca umutwe akaba yavuga ati ngewe naramubonye turashaka ibyo by'umwuka naho abantu bose babivamo akajya avuga ati ariko ariho ariko naramubonye ariko twarabonanye ariko twaravuganye ariko yaranyihishuri ariko bituremere mwami waba ndasengera abana bawe gusubize gusenga bafite mu mitima yabo reka ibituvunye umutima n'ibyatugezeho bidutere kukwegera kurushaho kugira ngo amaso y'imitima yacu arusheho gufunguka subize gusenga kwabo hanagura amarira ku maso y'abarira wakira amashimwe y'abashima ubane n'abarwaje ababo ubane n'abapfushije ababo ubane n'abagezweho n'inkuru ziteye ubwoba wahindurira ibihe kuko nta kikunanira witamurure bakubone wacira inzira aho zitari aho imiryango yari ikinze imeze nk'imiringa reka imbaraga zawe ziyitanyaguze bakingurirwe bakomeze aho baganisha bahabwe umugisha bageneye bakiri hano ku isi bahabwe kukubona kurushaho ubahe umugisha ubagire neza umugisha abana bawe bakoze imirimo itandukanye mu nzu yawe umugisha twese twagize inzara n'inyota yo kuza kuba imbere yawe uduhaze umutima ugufitiye inyota ntugiye utambuka uduhaze uturemere ibihe byiza byo gusenga no kubana nawe kandi utwigishe gusenga utwigishe gutondeka amasaha agize umunsi kugira ngo tugire ibyo dushyira ku murongo tugire n'umwanya wo kubana nawe udushoboze winjire mu byatubanye nk'akavuyo bikatubana se byinshi kandi ubundi ibyo uduha mwami byose ni umugisha nta cyinshi ibyo uduha nibyo wemera ko bitugeraho nuko wasanze tubishoboye duha ubwenge bwo kumanajinga ibyiza uduha duha ubwenge bwo kumanajinga imigisha uduha yo kugira umuryango no kugira akazi no kugira imirimo duha ubwenge bwo kubishyira mu buryo kugira ngo twihererane nawe tugire umwanya wo kwihererana nawe urakoze papa icyubahiro cyose nikikugarukire ni mu izina rya Yesu dusenze amen Imana ibahe umugisha ibagire neza reka turamukanye duhoberane dutahane amahoro